Ufipi meza miterono none ni roki ni chimomo ni chivahana. Uwundi ndo tkwik ngaitani imanuchira. Aba aniteka baba gomba guhora bateganya kuba zagambanirwa. Hari ibintu bibiri kuri isi bidahinduka babizwi. Guhemukirwa no gupfa ni ibintu ugomba guhura nabyo. Byibura ibyo bintu bibiri mubwiye mu buzima bwawe uzamara ku isi ugomba guhura nabyo. Ibintu bibiri mu buzima bwawe ugomba guhura nabyo wa mujuzi kuri ku isi. Haba harimo guhemukirwa n'umuntu wizeraga cyangwa se akakugambanira cyangwa se nanone gupfa. Ibyo ni ibintu bibiri utakwiye kuri iyi si. Wabonye kugira umukobwa mwiza umugore mwiza iyo uri hasi akuba hafi waba umeze neza akakuba hafi nake izindi rupita gerageza usubire hasi reka ari kuri hasi twigeze dukundana burya yari inshuti ko twaga ariko baba bameze turabazi rega Ubundi sino swingi vanga njya kujya nganya zifata barazindangiye ngo segura mu biryogo.